Irene muri ndahabi karame mubyeyi kuzi nk'umunyamakuru wa Isibo TV yego cyane the choice live turayikurikira uyu munsi kuko uri hano impamvu ndi hano twafashwe mu batubahirije amabwiriza ya kubyo kwirinda coronavirus inge nkanje nahage ariko twa turi muri shooting y'indirimbo itarasohoka fitanye na mugenzi wanjye w'umuhanzi twa Phil Peter Ngiye ndaje mfite karamu ndavuga ngo Social Mula cyane n'abandi bicara bamwe bafana ngura ntunguru toki tagira ibintu biri ko fetesha ntabwo ari byiza ntabwo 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 icya kabiri baratanga amande ariko noneho hari nabo turi turebe yuko turi bukurikirane hari umwe muri bo watutse umupolisi ndira muhanzi Social Mula watutse umupolisi Irene muri ndahabi karame mubyeyi kuzi nk'umunyamakuru wa Isibo TV yego cyane the choice live turayikurikira uyu munsi kuko uri hano impamvu ndi hano twafashwe mu batubahirije amabwiriza ya kubyo kwirinda coronavirus inge nkanje nahageze mu masaha yarakuze nkiri mu kazi n'ubundi cyane ko ndanabisabye n'uburenganzira nasabye uruhushya rwa movement clearance nyemerera gukomeza akazi muri ayo masaha kabone naho cyatatu zaba zarenze nemerewe gukora kugeza saa kumi z'ijoro so nahageze rero nsanga bari gushutinga video nari njyanywe n'akazi n'ubundi n'umukameramani wanjye arimo wabura muri aba ngaba murabizi nta kintu gisimbura inkuru ariko mu bihe nk'ibi bitoroshye byo kwirinda coronavirus tugasabwa kugira imyitwarire itandukanye impamvu rero nafatiwemo nuko narindi kumwe n'abantu batubahirije amabwiriza kandi birumvikana neza ko nta kindi gisimbura nyine gufatwa kwigishwa ariko ku giti cyanjye mfite uruhushya ahubwo ikibazo narindi kumwe n'abantu badafite iki uruhushya mwari magambo se wumva warenganye ahubwo narenganye mu Rwanda nta muntu ugirengana ntabwo narenganye ahubwo rimwe na rimwe nahise mbona ko twibeshya ku mushya duhabwa ku buryo ushobora kuba urufite uri kumwe n'abantu benshi batarufite ukaba uri mu ikosa ukagusiga ikosa niyo mpamvu I don't complain ntabwo complaininga ahubwo dukomeze twirinde coronavirus ntaho iraje Irene ubutumwa wenda bwihariye ku kuba umuntu uri mu basanzwe barwanya yuko bakora ubukangurambaga kugira ngo iki cyorezo tugihashye ukaba nawe wafatiye mu bangije amabwiriza oya sinayangije ahubwo nafashwe ndi kumwe n'abangije amabwiriza komeza ubutumwa ntanga ni uko coronavirus iracyariho ntawe irajya n'abanyamakuru mwese muri hano mwanunze kamera ejo waza hano ugatanga kano ka interview kugira ngo byumve so ubwo rero ikindi nko ku bahanzi iyi minsi ntabwo bamerewe neza ni mu bihe basabwa gushutinga amashusho ya nijoro agaragazamo ama image ya nijoro kandi nijoro murabizi ko haba hagiyeho ingamba zo kubahiriza kafyu bivuze ngo birasaba ko baba abatriki cyane bakirinda cyane kugira ngo batagwa badakunganana na polisi cyo ni kimwe abanyamakuru nabo ntibishinge impushya bahabwa ngo bazikoreshe mu buryo butari bwo hari akandi kabazo mufite turumva dusubira murakoze babyeyi bagenze gute kugira ngo uburahangare ndakeka ko bakubwiye mbere y'uko nza sinari nzi ko mpa gusanga ijoro ryashize badufatiye mu gikorwa tuba turimo nubwo amasaha yari yarenze ariko tuba turi muri shooting y'indirimbo itarasohoka mfitanye na mugenzi wanjye w'umuhanzi twa Phil Peter so ndakeka mpamvu badufatiye ari uko wenda twari turi benshi ariko abo tuba turi kumwe mu kazi bari bari ukwabo
nta kindi kibano badusanganye wenda twaturi kunywa amayoga se twaturi mu kazi gusa so twazinze ibikoresho rero twubaha leta itujyana ishaka badufasheje umva ko uyu munsi ni wa kabiri so azashobora kugira ibyo bivuga ntago wemera hari kumwe n'umurimo makosi bo ikosa ritandukanye n'icyaha kuri njyewe ikosa twaturirimo pe kuko hagiye haza abantu wenda batari bari ngombwa ariko nanone ukabona utasubiza yo umuntu w'amasaha yageze ndakeka ko polisi itakora ibindi bishaka kuturaburiza ahubwo wenda ni inzira nziza yo kumvikanisha rimwe na rimwe ukuntu umuntu arengana none se ushaka kuvuga yuko kwa mwari nta bindi ndenzaho byinshi sasha umvikanye ubwira fanda ko nta rukundo babafitiye kubera ko ntago ibi bintu twa turimo nta indirimbo buri munsi turazikora muri covid twakoze indirimbo ndakeka ko wenda nta tegeko bavuze ngo ntimuzongere gukora video so ariko ibikorwa byose bikorwa nyuma y'amasaha bisabirwa uruhushya mwarimo rufite ngiye ku giti cyanjye nari mfite uruhushya ariko ubwo wenda team y'abandi dukorana n'ukuntu bagiye batumira sinzi uburyo babikoze kuko njye narebye abo dukorana twegeranye dushobora kuba twabonana uruhushya yego uri gushinzwe ngo kuba watutse n'umupolisi sosho nibyo ntabwo mbizi kuko namututse namutukiye bamfashe njyenyine bagiye kugufata ngo bamutuke oya ibyo emin simbizi rwose nawe natutse njye sinjya uzatuka umupolisi abantu 39 mwari muri kumwe kandi amabwiriza yo kwirinda covid avuga yuko abantu bagomba kwirinda kuba ari benshi ntabwo byumva ko byaba ari ikibazo ni ikibazo ariko urebye uburyo wenda twa turi gukora nkeka ko bitari bibangamiye abantu nta muntu aregeranye n'undi kandi abari bari mu kazi bari batarenze 15 harimo abafata video harimo abategura umuhanzi uko yambara gutyo abantu barabizi n'ahantu hanini hangana nka hose tuba turi gukorera numvaga ufite ntago twe twegeranye ku buryo twateje akavuyo usibye akazi twa duhugiyemo byanabaye bigitangira ntago ya Social Mula niye ndirimba mwarimo mu gushutinga situasiyo baba fatiyemo yari meze gute ni indirimbo yitwa mata irasohoka vuba bazayumva inshallah uzongeramo n'ibindi byose situasiyo mwari murimo gushutinga iyo video byari bimeze gute situasiyo yari nziza twari turi kumwe n'abantu dusanzwe tujyana inama tubwira social nk'icyamamare agira ubutumwa ugenera abanyarwanda mu buryo bakirinda covid muri iki gihe Imana ibatize ubuzima imbere hazabe heza. Urakoze shosho. Afande mwatsikonera operation yo gufata abantu ko yagenze. Ibikorwa byo gufata abantu bya polisi nuko twamenye amakuru ko hari abantu bahuriye hamwe mu rugando kimihurura abantu 39 mu byukuri tukagenda tugasanga bari mu rugo rumwe rw'umuntu utari muri iki gihugu utuye muri Amerika barenze ku mabwiriza yo n'ingamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus uko ari 39 rero bafashwe tukaba tubaberetse mu itangazamakuru ariko tugira ngo abanyarwanda bose bamenye yuko mu by'ukuri ibikorwa byose binyuranye no kubahiriza amabwiriza n'ingamba zashyizwe zo kwirinda kino cyorezo ko bitemewe kandi tubabwira yuko tuzakomeza kubafata dushimira n'abaduha amakuru muri aba bantu harimo abavuga ko bari bafite uruhushya bivuze iki kuba hari abantu bifatanya n'abandi bakajya mu ibyo bikorwa bamwe muri bafite uruhushya iyo uhawe uruhushya ntabwo bivuze ko uhabwa uruhushya ruvuze kurenga ku mabwiriza ahubwo ni uruhushya rugufasha kugira ngo ukore ibyawe cyangwa se akazi ukora cyangwa se ari aka leta ari akawe ku giti cyawe urugero nk'abavugaga yuko bafite uruhushya bakaza kuba bafatwa muri icyo gikorwa yuko barenganye yuko polisi itanabakunda ntabwo ari byo uruhushya bafite ni urukora ibyabo mu gihe cyagenwe kigaragara mu ngamba zafashwe niba ari kafi bakabibahiriza abantu bafashe saa yine z'ijoro zirenga icyo ni kimwe icya kabiri uwabahuje aho atuye muri icyo cyiciro yafatiwe muri Gasabo muri Kimihururu ibyo kuvuga rero yuko mu by'ukuri ndetse bamwe batekereza ko banarengana ntabwo ari byo kubera yuko amakosa bakoze aragaragara yo kuba bahuye ari benshi amasaha yarenze bagenda mu buryo butemewe ariko noneho n'abanyamakuru bavuga yuko bari bafite impushya umunyamakuru se ajya kugira uruhushya rwo kujya gukora ibitemewe cyangwa se kureba ibitemewe akavuhurira n'abantu 39 mu rugo nyuma y'amasaha ya kafyu ntabwo ari kuri radiyo nta nubwo ari kuri televiziyo nicyo tubahera impushya n'ayo makuru yagiye gutara
nayo gukora ibintu bitemewe aratarama kuri bitemewe ntiyabwiye inzego z'umutekano cyangwa izibanze yuko hari abantu mu byukuri bashobora guhura bakanduzanya coronavirus urumva yuko ari aramatakira ngo yi ntabwo byemewe ibyo bavuga byose ntabwo byemewe afunde n'abantu bangahe kandi ibihano byabo bigomeze gutse aba bantu ni 39 barabanza bipinshi coronavirus ubwabo icyakabiri baratanga amande ariko noneho hari nabo turi turebe yuko turi bukurikirane hari umwe muri bo watutse umupolisi uramuhanze Social Mula watutse umupolisi ibyo nabyo turabikurikirana turebe niba koko ari byo ariko byagenze ashobora no gukurikirana mu rwego rw'amategeko afande ko abihakana yatutse gute umupolisi niba mwageze icyo mumenyaho ntabwo ndi buvuge ibyo yamututse ibyo ni amakuru twahawe n'abapolisi turabikurikirana turebe ishingiro bifite ariko nubundi nabakora amakosa urumva ko nubwe none aha ngaha ntabwo yavuze yuko yakoze amakosa warumva ngo ari uko polisi itabakunze polisi yakwanga se ikaguha uruhushya afite uriya mugabo afite uruhushya rwo kuva kuri 18 kugera ku itariki ya mbere akora ibye ariko yubahiriza amabwiriza yo kwirinda coronavirus muri telefone ye mubajije mwasanga polisi yaramuhaye uruhushya yamwanga se ikamuha urwo ruhushya yamwanga se igasanga ari kumwe n'abantu 39 ashaka yuko bandura coronavirus ikabafata ikabashyira hamwe kugira ngo ibabwire bibanipimisha ariko ko ari bazima ariya n'amatakira ngo yitekereza yuko mu buhanzi mu bugeni mu itangazamakuru abantu ibintu bakwiye gukora bikwiye kuba bigendanye n'amabwiriza yo kwirinda coronavirus ntabwo akwiye gutandukanya n'amabwiriza yashyizeho afande muri iyi minsi hatangiye igikorwa cyo gukigira hirya no hino mu gihugu ntabwo bishoboka yuko abantu bari kucyitwaza ngo birare ndagira ngo mvuge yuko nta mpamvu yo kudohoka uko coronavirus yacyahari niyo baba barakingiwe ngira ngo byagiye bivuga yuko n'inzego zibishinzwe yuko ushobora no kwandura ariko noneho turanabizi yuko n'abantu batari bakingirwa bose byumvikana rero yuko ubu ngubu rwose buri muntu akwiye kurinda mugenzi we kugeza igihe ingamba zoroherejwe kandi zigenda zoherezwa murabizi iyo gishye twari muri lockdown aho tuviriye mu burere bumwe nanone busigara butagerwamo cyangwa butagenda nkuko izindi ntara zagendaga cyangwa utundi turere none ejo hashize byarakomorewe birumvikana yuko mu byukuri abantu babakwiye kwihangana ntibaduhuke kugira ngo birinde kino cyorezo ntabwo twari twabimenye ibyo ngibyo bishaka iperereza mvuze yuko turi bukurikirane mvuze yuko ari byo twabwiwe n'amakuru tumenye tugiye kuyakurikirana kugeza ubu rero ntabwo navuga ngo ni ibihano biteganyijwe n'ibi nuko biri bugende ariko nacyo tugomba kukivuga ko mu gihe abapolisi basanze uri mu makosa cyangwa se uri mu kazi kawe ukwiye kumva inshingano zawe nuko bakubaza ukabasubiza nta gushyamirana na polisi cyangwa ushaka gukoresha amagambo asesereza cyangwa se atesha agaciro umupolisi uri mu kazi ntabwo byemewe icyo ni ikintu abantu bose bakwiye kumva yuko bagomba kukirinda nk'uko umupolisi aramutse arenganyije umuturage akurikiranwa agahanwa umuturage nawe urengera akaba yatuka polisi akaba yashaka kwitesha agaciro mu gihe abapolisi bari mu kazi kabo bamenye yuko bagomba gukurikirana afande ariko nakubaza nk'ikibazo kimwe ngiye akenshi turi kubona ari urubyiruko rwiganje hano hantu ni iyihe nama by'ubuzima batanga ku rubyiruko rutegura ibitaro inama twaha urubyiruko twayitanze kenshi kuri televiziyo kuri radiyo ku mbuga nkoranyambaga kuri Instagram kuri Clubhouse twagiye tubabwira uburyo bagomba kwitwara tubabwira yuko mu by'ukuri aribo bantu bakwiye kwirinda bakarinda n'abandi n'abakuze mu gihe babirenzeho batazumva yuko bo niba bumva ko coronavirus itabareba ibyo polisi ntabwo ibizi polisi izabareba babimenye kandi yuko bazabifatirwamo bakabihanirwa.